Kwihangana ni igisubizo cy'ibibazo byinshi bitandukanye duhura nabyo mu buzima. Nimba kwihangana bijya bikunanira, ukumva ucitse intege, ukumva urababaye, ukumva nta hazaza ufite, umva iyi nkuru ngiye kukubwira, uraza kunshimira nyuma wandika muri comment. Umunsi umwe rero, umwami igihe kimwe ahantu hamwe yaje kugira gutya yumva ashaka gutembera, gusa afata umwanzuro ukomeye cyane wo gutembera, ariko akagenda nta barinzi afite. Ubwo yari arimo aratarasamo rero, atembera azenguruka hirya no hino, yaje kwisanga mu ishyamba yarigezemo rwagati, aza kuyoba inzira, aza kubura inzira imugarura, aza kubura inzira imucyura imuhira. Byaramucanze, biramuyobera, yibaza uburyo ari buhikure, yibaza uburyo ari busubire mu bwami bwe. Umwami rero bwaje kumwiriraho, ibintu biramukomerana. Gusa haciyemo akanya yaje kubona urumuri ruturuka ahantu hirya gatoya. Yaje kugenda yegera rero, asatira urwo rumuri ahantu rurimo ruragenda ruturuka. Agezeyo yaje guhahurira n'umukecuru wiberaga aho ngaho mu kagonyi kiwe, wari utuye aho ngaho muri uwo mwanya. Umwami rero yabaye nk'utunguwe kuko yumvaga byamurangiranye, gusa uwo mukecuru yaje kumwakira neza, amuha ikaze. Gusa uwo mukecuru yamwakiye atazi ko ari umwami yakiye, ahubwo yari azi ko ari umusirikare usanzwe yakiriye. Umukecuru rero yamwakiye neza, amuhereza amazi yo koga, amuhereza n'amazi yo kunywa. Umwami amaze koga ndetse no kunywa amazi, aratuza, yishyira mu mwanya mwiza. Haciyemo umwanya rero, umukecuru yaje kumuzanira ibyo kurya, gusa amuzanira ibyo kurya bishyushye. Kubera yuko rero umwami yari yiriwe agenda, afite inzara, afite inyota, yahise afata ikiganza cyiwe agikoza mu biryo bishyushye kubera kugira inzara nyinshi. Ibiryo rero byahise bimwotsa. Umwami mu kurwana no kubyikuraho, na bya bindi bari bamuhaye byari bisigaye ku isahane nabyo arabimena. Umukecuru rero yarabibonye, arangije aravuga ngo ati: "Ese nawe kwihangana birakunaniye wa musirikare we? Ubaye nk'umwami wawe wananiwe kwihangana." Ati: "Niyo mpamvu ibyo biryo byokeje ikiganza cyawe, kandi n'ibyari bisigaye ukaba ubimenye." Umwami yahise abaza umukecuru, aramubaza ati: "Ese nimba wenda ibi ngibi mbayeho, ase umwami wacu we kwihangana atagira ni ukuhe? Kubera iki utekereza yuko umwami wacu kwihangana byamunaniye?" Umukecuru yariyumviye, arangije araseka, arangije abwira umwami ati: "Mwana wanjye, umwami wacu afite inzozi nini zo kuba yafata ubwami butwegereye bw'abanzi bacu. Gusa nanone mu kuba yafata ubwami bwegereye ubwami bwacu, yirengagije ubwami bwiwe butoya afite, ahubwo yibanda mu kuba yashyira imbaraga ziwe mu kwagura igihugu cyacu." Umwami yaguye mu kantu, gusa arongera abaza umukecuru, aramubwira uti: "Ese ibyo ngibyo ko ari ibintu byiza byo kuba umwami yakagura igihugu, ikibazo kirimo ni ikihe?" Umukecuru yarongeye amwenyuramo, arangije aramubwira uti: "Tegereza mwana wanjye." Ati: "Kwihangana nk'uko nawe byakunaniye kugira ngo ube wareka ibiryo bihore, ahubwo ugahita wotsa ikiganza cyawe, ukabasha kuba wananiwe kwihangana, ukaba wamennye n'ibiryo bindi byari bisigaye ku isahane, nibwo buryo umwami wacu nawe yananiwe kwihangana, ahubwo akumva yuko agomba guhita arwana n'abanzi bacu, akabatsinda vuba mu buryo bwihuse. Ibyo ngibyo rero, nubwo umwami abikora kugira ngo abashe kuba yakagura igihugu cyiwe ndetse n'abaturage biwe babone aho batura, gusa ibyo ngibyo nanone bizana kuba yabura abasirikare biwe mu gisirikare cye. Uko yagura ubwami ashaka kubyihutisha, ni nako ingabo ziwe zigenda nazo zibipfiramo." Umukecuru akomeza kubwira umwami, aramubwira uti: "Yaba ibiryo naguhaye wagiye ubiryaho gake gake, apana kwihuta ukagenda ubisamira hejuru ushaka guhita ubirira icyarimwe, wakabaye ibiryo bitigeze bikotsa. Ariko kubera yuko wahise ubishamadukira, ugashaka guhita ubirya wihuse cyane, byahise bikotsa. Niyo mpamvu rero n'umwami wacu aramutse yaguye igihugu, ariko akacyagura gahoro gahoro, akagenda acyagura gahoro gahoro, byatuma yagura igihugu cyacu kikaba kinini kandi ntatakaze abasirikare biwe benshi." Rero hagati aho ngaho umwami wacu yabuze kwihangana. Umwami rero yarabyumvishe, abita mu gutwi, yumva amakosa yiwe. Kuva uwo munsi umwami arahinduka, ahindura n'imitekerereze yiwe, yiga kwihangana no gukora ibintu gake gake. Isomo ririmo rero, abenshi twumva yuko twakira umunsi umwe gusa, ntitwumve yuko byafata umwaka, amezi se cyangwa imyaka 2, ahubwo tukumva yuko iterambere twahita turigeraho vuba vuba. Nyamara runo rugendo bisaba ngo umanze utekereze, bisaba umanze wihangane, wihanganire byose ucamo. Umuhinzi iyo ahinze ategereza igihe cy'amezi agera kuri 3 ategereje yuko azasarura. Igiti nacyo gikura umwaka, imyaka 2 kitarazana imbuto, ariko kigeraho kikazana imbuto, kandi imbuto zacyo zikaza ziryoshye. Abenshi rero twumva yuko ibyo dukora byahita bikunda umunsi umwe wonyine tubikozemo. Gusa ibi byose bisaba kwihangana. Kugira ngo ugire icyo ugeraho bigusaba kwihangana, kudacika intege, ukumva yuko umunsi umwe uzakabya inzozi zawe. Iga kwihangana rero, wihanganire byose unyuramo, ubundi ukore ibintu gake gake witonze, umunsi ku wundi, uko ukora impinduka zizagenda ziboneka. I love you so much. Andika muri comment igitekerezo cyawe cyangwa se inyunganizi waba ufite. Subscribe tujye tubana umunsi ku wundi. I love you so much.